Nda gusaba imbabazi umbabarire. Nukuri Imana ikubabarire nanjye narakubabariye. Ukimpamagara ukabimbwira wabura abantu uranyandikira nyuma na voice nukuri narakubabariye kuburiya munsi. Nanjye nari nagutekereje nabi. Pastor Claude yashinjwe ubugambanyi kenshi cyane kuba yaragambaniye Yongwe. Ariko wowe wambwiye uti hari umuntu uturanye na Pastor Claude waguhamagaye. Avuga ati Pastor Claude ni umuntu mwiza akavuga ageze imbere ya kamera sinzi ibintu biba yambwiye ngo niba ari ngo sinzi ibimurya sinzi bya bintu bakuramo ubuki n'ibiki ibinyago ngo ibi bimwe bakuramo ubuki ngo sinzi ibintu bimurya biga wagira ngo atari ko hano wakwereka so Pastor Claude koko umwitegereje uko hari abantu banze kubakwizima kuko Yongwe ubwe yavuze ko ngo Pastor Claude ikintu cyabaye ari ukwitiranya sinzi ngo ibintu bise tayo guhakira muri amafaranga y'umwavuka ariko yasabye imbabazi yatumye mu pastor Yongwe yarabivuze nyine hari abanyarwanda batarabyakira n'umwe w'ejo n'umwe w'ugutuka byakira twakoze yatumye mu pastor wiwe witwa Colonel navuze ni Colonel yitegereza ahereye ku kuboko azamura nawe umwitegereje ugahera kuri inda yo kazamura hejuru ukageza kuri uriya bwana ku mutwe we namubonye urabona Pastor Claude yavuye mu gambanyi wabaragambaniye Yongwe koko erega buri yareka bakunda kubivugaho Jara Kabendera bari muvugagaho anita pendo bushuti wanjye bari muvugagaho bavuga bati Jennifer na Scovia anita pendo wa bose mvuze muri bishegabo bati muri bishegabo ntituzi uko mwe nabagabo banyu mubanye bitewe n'uko tubabona cha kugira uruhere kuri icyo ngicyo mbo urumva nyine abavuze baravuze ngo ntibazi uko babanye n'abagabo babo kuba batabizi rero nyine ntabwo babizi Muranzi, yes, you know me, it's your boy P. Onika Swiss. Vale kwa chumaka basuza, mana humo jishakandi ikomeze. Ibarinde, Nurugendo TV, Ikaze TV, Rwanda hao ni kwa Pastor Claude. Chimera kwa subscribe, nangu ngu hao uronge mu byo ukora byose. Aujourd'hui, tout de suite, à ce moment, at this moment. Je suis avec ma sœur, ni Jennifer. Mon père ni Pastor Claude aka Piyuni. Ukomere cyane Pastor Claude. Amahoro y'Imana. Urakomeye cyane. Turashima Imana. Kristo yeza kuzwe. Iteka ryose. Ni amahoro. Ni amahoro masamasa. Ako amugana hari akantu pasiteri ashatse guseka. Kari aka Mansere ni Mansere ushatse kuvuga cyane uko ntumva ikifaransa. Mansere. Bango ni mushiki wanjye Mansere. Mansere. Kuko nimba babikira wowe ndi bashiki babita mu cyongereza sisters ni bashiki bacu. Nuko abafurere babita frère. Uko na musaza wari frère. Frère. Njye kubaza uburyo ndi Mansere ariko buri. Frère kuba nsobanuri. Uko ubona bita Mansere. Mansere. Cyane ko tubivuga. So nishimiye kubakira. I'm proud of you. Kubera ivamo bakire nimwe Pastor Claude yigeze kuvuga kuri Jennifer mu buryo buri positive ariko ijya kuba negative na Jennifer buvuga Pastor Claude mu buryo buri positive ariko bujya kuba negative uvuga ngo hari igihe cyabayeho ko Pastor Claude yishisha Jennifer n'igihe cyabayeho ko Jennifer yishisha Pastor Claude murako utangira ikiganiro mumanze musuzanye kuri kwa Yesu nakushemererwa uryo mwana uryo mwana murungi uhanga kuwo mukisha uwo mukisha neyanziza amina neyanziza nanjye ntyo ubwo nkabanze ngo hari uko muvuze kandi nzi ko utuye uri umwana w'umucyanika cyangwa nanjye mvuga ikirasi si mvuga igikiga mugahunga kabantu kabarashi igikiga nicyo abantu mugahunga kabarashi umuntu uza bamubungwe za bungwe za kivuye yego twe tunagamba kirera nje nicyo mvuga nicyo mvuga nicyo mvuga pe none si igikiga kikabare uracyumva wavuga nkumva ibyo uvuze ko usubiza wapi Hafi ya Butaro. Baje Butaro ni kure. Sabe wa Isimbi TV maturanye wabo. Sabe ni kure, Sabe ni za Kinyababayo hirya. Sabe ni uzi gikiga ahubwo. Kuko Sabe ni Kinyababi wabo. Urumva wazi gikiga. Na kimanya. Anakimanya arakiruzi na arakiruzi rukure ya wandi bitu murungi ashaka kuba riri azina murungi nyine urumba ni izina ryo mu banyankore cyangwa murungi mwiza mwiza amazina yiwe atuye nibugari ntabwo bayakecyanye cyane so singombwa ko nge navuga ibyanyu byagenze gute kugira ngo Jennifer na Pastor Claude be bicaranye noneho ni umwuka w'Imana ni Imana byose ni Imana ibikora
njyewe rero ikiganiro nakoze nicyo nzi ariko wenda wenda icyo pastor Claude yaba yaramvuze ko bikaba ngombwa kurengera ku buryo uvogera umugabo wa mugenzi wawe kandi wenda atari na byiza ariko nkanjye nk'umuntu naricaye ndatekereza ndavugana ko ushobora kuba hari nk'amagambo atari meza ushobora kuba nakomerekeje uriya mugabo nk'uko nabivuze ngo umuntu aba afite ubuzima ariko afite abandi babugenewe wenda kuvuga korodeho ku giti cye byari kuba ntacyo bintwaye ariko natekereje ko afite abana ntekereza ko afite n'umuryango ntekereza ko ntekereza ko ndamutse wenda nta namwubahiye yuko ari korode namusuzugwe ariko ntekereza kuri wa muryango wafite kandi nanjye ndawufite uramutse usuzuguye umuryango wanjye ubwo rero nditekereza gutyo kandi koko numva ibyo bintu nibyo ndavuganiye ka nzamuhamagare musaba imbabazi none twahuye ndagusaba imbabazi umbabarire ni ukuri Imana ikubabarire nanjye nakubabariye ukimpamagara ukabimbwira wabura abanje uranyandikira nyuma na voice ni ukuri nawe kubabare ku buriya munsi nanjye nari nagutekereje nabi ndavuga nti uriya mudamu ntiburiya ntihari aho twahuriye ni kera hitwa mu marembo ya stade naryo bahitaga gwiki ariko nanjye nakwitiranyije n'undi mudamu nari nzi mbona so kubwiye mpamvu rero ababonye ikiganiro cyawe ku rugendo ababonye ikiganiro cyawe bakumbazaho ku rugendo ndetse n'ahandi uwiteka akubabarire nanjye umbabarire uko nari nagutekereje Imana mu ijuru iduhane umugisha murakoze cyane ntacyo njyewe ntabwo wenda ibyo wowe wantekerejeho navuga ko nabishyira mu mutwe wanjye kuko hari impamvu wabitekereje buriya umuntu nagukorera ikosa ushaka kunkorera ikosa nkababara ariko sintekereza ko ari njye wakubanje icyo kintu rero nicyo abantu babura ntabwo ibyo waba waravuze iyi saha nagushinja ko wenda ushaka kuba ari ukuntu wantekerejeho kandi nanjye ari njye wabanje murakoze Pastor Claude cyo cyamenye cyangwa kubazanye iki ngiki kuba Jennifer ntabwo ntigeze amugira inama ngo ahanga wagize nabi cyangwa se ngo warakosheje kuba we ubwe yica aguhamagara akavuga ati nyamara kuba navuzemo madamu Claude cyangwa se umuryango we nakosheje niba mu nkwiye guhamagara Pastor Claude nkamusaba imbabazi cyangwa se nkamubwira gutya wowe ubwawe wabyumvise cyangwa se byakwiye kubera isomo rishye ku bandi bantu Bibiliya iravuga ngo igihe kiratwegereye kuruta igihe twizereye kandi uyu munsi ni uyu munsi ariko ejo ntabwo tuzi ngo bizaba bimeze bite turagenda umuntu aragenda agatsitara akagwa agapfa ushobora gupfana ikibazo ushobora kugirana ibibazo mu buryo bumwe cyangwa se ubundi ariko kandi icyo navuga ni uko Jennifer ni umudamu usobanutse wisobanukiwe kandi navuga ngo unajijutse uzi ibyo agomba kubavuga yavuze iki utekereza navuze iki ese ibyo navuze ururimi rwari rumeshe kiriya gihe ibyo navuze byari bimeshe ese byari ukuri Claude ari muri social media nkawe ku giti iki ariko si uyu mugore we aza muri social media nawe kuvuga ku nk'ibyo navuze ese aba bana navuze ngo amesera abana ryari Claude niwe ushinzwe kumesera abana ese bangana iki ibyo byose rero urumva ni ibintu yatekerejeho aravuga ati ariko uko biri kose afite n'abana asengera babimwubahira bamurusha n'ubumenyi kandi bamwubahira icyo ngicyo rero madamu Imana iguhe umugisha ndagushimiye mbikuye ku mutima kandi n'abagukurikirana n'abadukurikirana bose babone ko uri umuntu mwiza uri umudamu mwiza kandi nkwifurije ineza y'Imana ibyo ukora byose ibyo utekereza gukora ibyiyumviro byawe intekerezo zawe indoto zawe zose ntizikagire ubwo zigikandagirwamo n'inkozi sinzi niba ari uko abantu bajya kuvangungira umunwa ariko ndawugira ata bantu muri kuri kamera mwitegereze Jennifer kuraje ku bantu mwagiye mu bukwe bwa Pastor Claude mwabonye umugore wa Pastor Claude ukuntu ameze ukuntu asokoza niyo yashyizemo rinete uretse kuba umugore wa Pastor Claude twavuga wenda ni mukuru mu myaka kuruta Jennifer ndakubwiza kuri wajyana impanga pe ntabwo ndamwitegereje murasa njyewe nibwo mbibonye gutyo mwicaranye uretse ko we ari mukuru mu myaka ariko inzobe ukuntu usokoza umusatsi gutyo umugore wa Pastor Claude neza neza murasa neza wajyana impanga ndo reba nawe umbwire ariko nawe yari yagize ariko afite imisatsi
ni musatsi ni mwinshi ariko umeze kimwe gutyo ngo yara na ufite no yara ufite eh abashize nange njye nambara izi za perike nange ndikora uko mbishaka okay njye uganira rwose ni sije nebyiri zi opposé imwe yabivangamye Pastor Claude imwe yabivangamye Jennifer ariko nzo tujye kuganira kucyo tuhe bitubangamye se ntagari nduvuga ngo impamvu sije imeze ikuriho ariko abantu batero ikintu kiri negative basije iri kuri Jennifer batero ku materezi iri negative turaye kuri Pastor Claude hari ibintu abantu bakunda kuvuga cyane ngo abapasteri baza muri social media kuvuga ibintu bitandukanye abenshi bakabafata mu buryo buri butatu icya mbere nk'abatubuzi gatatu bakafata nk'abapasteri badasenga kavuga tubundi umwana wo gusenga wabona rya ariko birirwa bari muki muri social media ikindi aranafata Pastor Claude icya mbere ngo yaje ngo mwitangazamakuru ngo gute ubundi kuko abonye amakuru ngo kwikaze ngo yaje mwitangazamakuru ate ubona ndimba ati baratubangamiye icyo ni ikindi abandi bakavuga bati Pastor Claude arahubuka abantu bavuga navuze ko kiriya kibangamira undi n'undi kirabangamira undi kuri Pastor Claude koko abapasiteri bajya batandukanye hari abo ba Gerard sinwa ndabizi ntukunda kuvuga ku mazina ariko ndifashisha ingero koko Pastor Claude muricaranye wowe ubwa mbere mbere na mbere ubabona uti kuri icyo ngicyo ngira ngo ubwashize tuvuga kuri iki kiganiro cya Claude hari ijambo wambajije urambaza ngo ese ubaye uri umukristo wo kwa Claude wasengerayo uze ko ngiye ugisubiremo narakubwiye ngo ibyo ngiyewe nta kintu bindebaho kubera yuko uko utubona ubuzima bw'umuntu kuba Claude wenda yabo umunyakavuyo cyangwa se akabavuga ijambo ahubutse ibyo nibyo tubona ariko hari ubundi buzima bwite hari yindi izindi kamera izindi ngeso twe tutazi kandi izo nizo zibamo ibyiza n'ibibi ibyo rero bimenywa na wa muntu babana umunsi ku wundi kandi usibye yuko wenda abantu bishyiramo kuvuga ngo uyu muntu ni mubi mu buryo wowe ushaka kumurebamo ariko gusenga ikintu kijyanye no kuvuga ngo ni umupasiteri ni ugusenga niba wowe ufite kwizera ko uwo muntu ahari icyo ari bugufashe mu myizerere yawe uwo muntu nagufasha utiriwe ugira ikintu witaho kubera ko nuvana ukajya Kicukiro gusenga uri bukubwirize ntuzaho yaraye uri bukubwirize kandi ibintu biratandukanye none se iyo ubona umuntu ajya mu gisamba agakurayo ibyatsi bya Kinyarwanda akaza akavura ugira ngo niko abantu bose babikora ntabwo babishobora kandi aha byahiye arahakwereka akakubwira ati ngibi iragenda ubyahire ariko kubera yuko atari impano yawe atari umwuga wawe ntabwo wabishobora sibyo Pastor Claude rero uko ameze uko ishusha abantu bamubonamo itandukanye n'uburyo Imana yamutumye ashaka kugukozaho ibiganza ufite kwizera muri wowe ibintu byose bigakiranuka guhanura ikintu kitwa guhanura ku barokore ingenda cyemera cyane nemera ko ubuhanuzi bubaho kandi igihe wumva utabufite emera ko hari abandi babufite kandi iteka ryose abantu dukunda gukoreshwa n'amarangamutima cyane kuruta uko dukoreshwa n'ubwenge wowe ukareba umuntu bitewe n'uburyo ushaka n'ikishyo ushaka kumushyiramo wowe ukabyishyiramo uko nguko ukavuga uti uyu muntu ntasenga nta mana afite ntiyananyigisha ngo bikunde ayo ni amarangamutima yawe ubwo ibyo ni ibyawe wowe witekerereza ariko yamuhamagaye Imana akorera azi uburyo ayikorera n'abamwemera barahari kandi abamwemera ni babandi babana nabo nabo mu buzima bwa buri munsi batandukanye nawe umureba ku ishusho ya kamera ugahita umucira urubanza cyangwa ukamuvuga uko wowe wumva bishaka ni nk'uko wabona umuntu ukavuga utereka muvuga uko mbishaka ariko ubuzima bwe bwa buri munsi burimo Imana burimo Imana njye hari n'umuntu njya no kumusaba imbabazi hari umuntu baturanye ariko ntabwo amuzi yaramamagaye arambwira ati uwakubwira ukuntu uriya mugabo ari umwana mwiza cyane ati njyewe ahubwo ni ukuri kamera nyoberwa n'ukuntu biba byagenze ni ukuri ati njyewe nyoberwa n'ukuntu ati turabana umunsi ku wundi ariko wakwereka ukuntu ari imfura rero n'ikindi kintu cyatumye nageze kuri kamera b'intare ati njyewe byaranyobeye n'ukuri ibyo biraragije ati atariko ati n'abari abanyamakuru bashobora kuba bafite ukuntu bamukuramo amagambo ku ngufu ati noneho nawe ntibuke ko ari imbere ya kamera atariko mu buzima busanzwe ati ni umuntu muzima noneho wenda ikindi kintu nshaka kugerekaho buriya nyine umuntu mufitanye ikibazo
mugifitanye kweri byo kuvuga ngo wenda nuko zano nkavuga Claude nawe hari igihe umusaba imbabazi kandi mukabana neza nkanswe rero kuba watekereza gusaba umuntu imbabazi uvuze atanagutumye atanakubwiye ngo mvugaho atanakuzi nani icyaha utaragira naho uhurira nawe ngo umubwite mari ufite ngo ayikwime cyangwa mpa amazi yo kunywa ngo ayakwime mu buzima busanzwe rero tugomba uko wumva umuntu avuga ati ndazigama ndazigama amafaranga y'ejo hazaza zantunga ntabwo ari amafaranga tugomba kuzigama gusa tugomba kuzigama n'imico myiza n'imyitwarire myiza kuko hari igihe ugera mu gihe kibi abantu bakaguha urw'amenyo bakavuga ngo yo ngo se buriya nawe byamugeraho kubera iki wizigamye amafaranga azagutunga ariko ntabwo wizigamye ingeso nziza mu bantu ntabwo wizigamye ingeso nziza imico myiza muri bagenzi bawe noneho tekereza wenda nka Claude duhuriye nk'ahantu ntaramusabye imbabazi tugakubitana amaso ngaho mbwira ukuntu naba ndeka ari ikibazo ushobora no guhita uhunga cyangwa se ukajya ku ruhande ukavuga uti ushobora no kurwanya cyangwa se ugasanga turatukanye utireka ariyo mpamvu mbikora ubu ngubu dusabe imbabazi birangire mwese Jenny abavuga ko Pastor Claude ahubuka iyo ngeso itari nziza aba Pastor Claude yimubonamo buri muntu wese rero agira uruhande rubi rwe ariko rudasobanuye yuko wowe ubonye rwa ruhande rubi ntabwo ari igisobanuro kikubwira yuko n'ibindi byose ari bibi kuri we wowe ibyo nibyo ubonye hari ibintu bitanu uba ugomba kugenderaho kugira ngo umenye ko umuntu ari mubi naramwiyambaje mu gihe cy'amakuba ntiyantabara naramwiyambaje mubwira ko wenda meze gutya na gutya biranga ibyo ni byo bintu bifatika ushobora kuvuga ngo umuntu none se njye ko naho ubuze kuvuga ngo uruhande rwo guhuka muri rusange wowe na Pastor Claude oya usibye nanjye n'undi wese byamubaho none ntabandi wumva bafunzwe kubera guhubuka ni ikintu umuntu aba yavuze ntabwo uba wabyutse mu gitondo ngo uvuge ngo iri jambo ndaza kurivuga ni ijambo rigutungura niyo mpamvu habaho icyaha hakabaho n'igicumuro bivuze ko abantu babyumve neza Pastor Claude yarahubutse nanjye nifu arahubuka si ikibazo mwakwiye kuba mufata nkaho ari uburemere cyangwa kiremereye cyane kuko guhubukana ibintu bisangiwe nabo natwe twese cyane so Pastor Claude ubwo ni wowe ngezeho sinzi ndi ko nanyagura ivizi cyane izindi rwo kwandikira kwishyuza oya mesaje yishyuza niyo ibiteye leta oya nazo ntiziba zibuze ariko buriya mesaje yishyuza irakamubwa nazo ntiziba zibuze ariko ya hari abandi bantu rero babona Jennifer mu yindi sura ubwo mugezeho nawe mubajije uko bakubona uko bakuvuga ubwo nawe mugezeho cyane ubwo Jennifer mbabarire kuko njye gukoresha imvugo bakoresha ariko sinjye wayikoresheje na Scovia mbabarire kuko ni imvugo njye gukoresha kandi abantu bakoresha ubwo hari Scovia yayivuzeho hari wowe hari na Karara na Karara akora kuri Jarasi bakunda kubivugaho Tijara Kabendera bayimuvugagaho anita Pendo bushuti wanjye bayimuvugagaho bavuga bati Jennifer na Scovia anita Pendo wo bose mvuze muri bishegabo bati muri bishegabo ntituzi uko mwe n'abagabo banyu mubanye bitewe n'ukuntu tubabona cyakugira uhere kuri icyo ngicyo mbo urumva nyine abavuzi baravuze ngo ntibazi uko babanye n'abagabo babo kuba batabizi rero nyine ntabwo babizi ntibazi uko babanye n'abagabo babo kuba batabizi ntibabizi iyo baba babizi baba baravuze ibyo bazi kuba batabizi rero ntibabizi kandi bibiliya kenshi mu rusengero nk'iyo dusezeranya umukwe n'umugeni hari ijambo riza tuvuga tuti abafite ikibazo kumukwe n'umugeni muzamura ikiganza aba uzamura akabura nuvuga ngo rero iyabuze ijambo rigaruka riravuga ngo ukucecekeye mu iteraniro uzahora ucecetse by'iteka ryose ntuzavuge ngo uriya ngo ni umusambanyi uriya muzi gutya uriya ni umwesikoro uriya ni umujura uriya burya byayanaha uriya ashatse yari yarashatse anaha ntabyo uvuze niba ntabyo uvuze rero ceceka uzahura ucecetse by'iteka ryose n'abandi bo baravuze ngo ntituzi uko mubanye n'abagabo banyu niba batabizi bibareba hiki ntibabizi nyine nyir'urugo
ni umenye uko abanye n'umugore we nyiri urugo umudamu ni umenye uko abana n'umugabo we abana ni bo bamenye uko abana na dadi na mami mu rugo rwawe rero buri muntu wese amenye uko atwara urugo rwe nta rugo ruyoborwa nk'ukundi ntushobora kuyobora urugo rw'undi nk'ukuyobora urwawe yego hera kuri isaha ni fagurutse ureba uzamura gatoya isaha hera n'ugenda uzamuka ugere ku mutwe uzamuka ureba ndee hamwe mushaka kubikubwira rebera gutyo uzamuka kandi urubwese wacyana we cyane ntawe gihe n'ubuhere kandi ubiti bibazo ushaka kubaza ndi koko witegereje ukaraba Jennifer neza urabona yitwara nk'igishega bakoko rero Rekaje mbanze ngusubize. Nshingi urambwiye ngo ni ndebe isaha. Urambwiye ngo nzamuke ndebe mu maso ndebe linete ndebe n'umusatsi wa natirere. Umusatsi wa natirere wasa n'umugore wanjye. N'umugore wanjye agira natirere. Umugore wanjye yambara linete. Umugore wanjye yambara amaherene. Umugore wanjye ashyiraho ni iki? Rujarevu ayishyiraho. Urumva yambara ikanzu. Yambara shaneti mu izosi. Yambara isaha. Inzara kubita none se uburagira ngo mbivuge. None se muvuge nabi gute. Ni mwiza. Abo tubabwira iki rero bavuga ko ngo Jennifer n'aba bakobwa bose n'aba mama bose navuze ngo bitwara nk'ibishego tubabwire ngo iki? Reka mbanze nkubwire. Umukoresha wese ubwira umukozi adahemba adakoresha akwiye kumwita umukozi mubi. Icya mbere ntumuhemba umufiteho ijambo utagiraho ijambo wese ukwiye guceceka. Funga mudomo. Funga mudomo wako. Urabyumva unabona ni umudamu mwiza umugabo ubwe yabwiye undi ngo shanga ufite umugore mwiza undi aramubwira ngo rero ubwirwa n'iki ko mfite umugore mwiza ko jyewe mugabo we ari igihe uzi ko ari umugore mwiza undi nabwira umugore ngo ufite umugabo mwiza ngo ubwiza bw'umugabo wanjye ububwirwa n'iki ko ari igihe uzi ubwiza bwiwe nzi ni jyewe uzi ubwiza bw'umugabo wanjye rero umugore wese ubwiza bw'umugore bumengwa n'umugabo we ubwiza bw'umugabo bumengwa n'umugore wamushatse rero urumva rero ugiye umbwiye ngo ndamuvugaho iki yambaye neza arasa neza nta bindi ikibazo kiragira kiti akenshi ku bagabo nk'amwe n'abagore ngize umugisha kandi urabona ko ari n'imfura n'imfura ituje cyane n'imfura itari igifuruka noneho reka njye nongereho wenda kuri icyo kintu cy'ubushegabo icyo kintu cy'ubushegabo buriya nibyo nakubwiye uko ushobora kumbona gutya mvuga cyangwa se ukumva muri izo saga ndajyamo cyane biba bitandukanye ko buriya dufite ubundi buzima narabikubwiye ubwashize hari ubuzima ubuzima umuntu ariko hari n'ubundi buzima hari n'izindi mbaraga umuntu agira zidapfa kumenywa n'umuntu uwo ari we wese umubona agenda zimenywa na wa muntu babana umunsi ku wundi nk'ikintu cy'ubwambuzi ntabwo wareba umuntu agenda mu muhanda ngo ukimenye kereka ubana na wa muntu ikintu kijyanye n'umuntu ugira ubuntu ni ikintu utapfa kumenya ku muntu umubonye agenda mu nzira ariko izo ni imbaraga zindi ziba ziri mu muntu ku buryo utagifite ahora yibaza atari ku uyu muntu ateye ati uyu muntu ko mbona aterura miliyoni akagenda agafasha abantu wabikora ate ko nge ntabishobora kandi nanamurusha n'ubushobozi wumve ko izo mbaraga ni imbaraga ziba mu muntu rero ikintu cyitwa ubushegabo uko mvuga ntekereza neza ko ngiye icyo ndwana nacyo cyangwa se nabo bagenzi banjye wavuze icyo turwana nacyo ni ukureba ngo sinzabangamira umuntu ku giti cyanjye ninamubangamira nkabimenya nzamwitwaraho neza kugira ngo ndinde iminsi yanjye ejo hazaza ubushegabo iteka ryose aho uzabona umugore uzi kuvuga cyangwa ufite ubwenge uwo mugore ntabwo azajya kure n'isano n'izina ryitwa igishegabo abo bagore bose uzabagenzura uzasanga ari abagore b'abanyabwenge kandi ngo rero nibo bazubatse n'abatazubatse ubwo byabananiye nk'uko binanira abandi ariko mu buzima busanzwe uzasanga ari n'abantu badakunda kwanduranya cyane kuko buriya umuntu ukunda kuvuga buriya ahanini abayanga n'amafuti ikintu cyose abonye aba yumva ko icyo kintu atakihanganira akavuga ati kimweka nkitereho komanteri kive mu nzira kirambangamiye kuko yumva ko nta bibi yabika muri we iteka rero akumva yuko n'ibibi byavuzwe agomba kubivuga nk'ukuri nk'uko abyumva yego ufite abana Pastor Claude afite abana kuza ahangaha Jennifer araje aravuze kandi ufite abana bazi ubwenge Pastor Claude araje aravuze nta ngaruka bigira ku bana banyu cyangwa se ku miryango yanyu ndahera kuri Pastor Claude bo
ari cyanditswe kivuga ngo badata bakoze ibyaha natwe twikoreye ibicumuro byacu hanyuma icyo navuga ibyiza byacu bizatera abana umunezero igihunaka niba ari bari nk'abato ariko gogoyo gogo ntizabisiba ariho tuvuga tuti rero abana nabo iyo bamaze gukura barunguruka kuri YouTube ushobora kurunguruka karebaho kabona papa buriya siko buriya papa nawe ari kuri televiziyo babyita ngo ni televiziyo mama ari kuri televiziyo mama kanumva ko mama yavuze kanumva ko papa yavuze ibyo rero abana tubabwire nibamara gukura bana bacu hari igihe twahuye n'abantu baradukubaganira bituma tubasubiza ibitari biri ngombwa muzatubabare kandi wa mudayimoni we mvi imbere shitani mvi imbere shitani Yesu yabwiye shitani yagerageje Yesu abwira shitani ngo mvi inyuma shitani iyo shitani yari bwarakoresha piyunika nanze imbere shitani ariko buno buriya abanyamakuru ntago bari mu bantu bafashe imana kurema uko mujya murema mukarema n'ibintu byarangiye ariko rero na Jennifer Rando yavuze ngo abagabo bose ngo abenshi ngo ni indaya abagabo ni indaya ariko rero reka nkusobanurire reka ari akantu abana mwe rero nimubibona ntuzabyitaho ngo ugire icyo avuze ngo abagabo ni indaya umva reka rero ngusobanurire ati ikintu nashatse kuvuga ni uko hari ukuntu umuntu avuga muri we icyo ashatse kuvuga akakivuga mu bwinshi bw'abantu navuze ngo umupadiri umushehe n'umupastor nashatse kwerekana ko muri ba bakozi b'Imana nabo harimo abagabo basambana ariko ntago navuze ngo isi yose abagabo bose barasambana ahubwo nashatse gukura hahandi ahantu haba abizerwa ko naho icyo kintu harimo abantu yandikiye WhatsApp sibyo noneho rero abantu bafata ko ari mu bwinshi bw'abantu bose ariko wibuke navuze umupadiri umu nafashe mu bwoko bw'amadini ko naho ibyo bintu bishobora kuba bikorerwayo ariko se niba wumva utariyo bakaba barayikwise uhita ubaye ako kanya cyangwa ahubwo urashaka impamvu ituma ubayo mpita nikeka wikeka ibiri ibyo ariko bishobora kuzaba byo bitewe n'uko wiketse mabaho uzi ukuntu uyu musore yambwiye ubwashize yarambwiye ngo we ngiye kubivuga yaraguterese oya ntabwo yanterese gusa yarambwiye ngo we yagiye gutereta ntareba umukecuru w'imyaka 70 60 hose arapopulana gusa apfa kuba yagukunze we ngo ntago ajya areba imyaka upfa kuba ugendera no kukabantu ngo yakurongora siko wambwiye urukundo ni urukundo se ako nibyo upendo simana kandi urukundo wakunze umukecuru nyine niba umukunze mujyane muteteshe nuko nose uwo mukecuru umukunze ngo uzabyara guhekere uwo mukecuru umukunze ariko uzi hari umugande wigeze kuririmba wowe wumva ikigande umugande yigeze kurimba avuga ngo umugore wo kaziyo ngo ni umuntu uba ufite ibibazo ngo ubu kimutereta ako kanya agahita akubwira ko abana baburayo utarabyara urumva wenda nshobora kumushaka ko njye narashatse nkashaka umugabo washatse nanjye akanshaka ariko se nkawe w'umwana ni gute ujya gushaka umugore we nkawe w'umwana ni gute ujya gushaka umuntu w'umukecuru nyine y'imyaka 60 mani se muka perezida ntiyarongoye muka perezida irwamagana oya urumva hari umuntu buriya wiyubaha wenda reka mfate nka korode umugore yashatse barakwiranye pe kuko urabona ni umumama ukuze n'umugabo arakuze noneho hari abagabo batiyubaha akavuga ati ngende madamu rero Jennifer umuhe karibu arakwemera urumva ukavuga ngo ubu korode ikikwereka ko nawe ari umuntu muzima kandi ushyira mu gaciro kandi ushobora kuba yagira ikintu yigisha sosiyete ni uko atigeze areba bwa bwana bw'ubukobwa bukiri butoya ngo avuge ati reka umuhesha agaciro nimubaza ngo uri hehesheri ngo ndi nyabugogo kandi ari Remera erega buriya pasta njye ntabwo nkunda kwita abantu mu mazina yabo iyo mbubashye cyane uburyo mwana w'abantu
Buriya nushaka n'umwana ukiri mutoya wenda nk'umukobwa ukiri mutoya wenda nihereho nk'urugero nashatse umugabo nkiri mutoya nkiri umwana mutoya mfite nk'imyaka 18 burya hari igihe cyajyaga kigera nkavuga ngo mbivuyemo ati cyore atubivuyemo ubwo akararatera uyu mwana kugira ngo ntaza kubivamo rero iyo ushatse umwana w'umukobwa ukiri mutoya menya ko umwana gikeneye amafilime y'agasobanuro agikeneye yuko umusohokana ukamujyana ahantu kuko kubera ko abaki afite amaraso akoze iki ashyushye nutabimukorera ngo umwiteho rero igihe kizagera yibuke ko ibyo bintu atabikoze agenda akora iki abikorera ahandi ntekereza ko wenda sinajya kure cyane n'abandi cyangwa wenda ntabwo nabikora ariko nanjye mbikoze nta wanseka kuko sinigeze mbona n'umwanya wabyo yego nifasa muri karabu kuri ibyo oya ntabwo najyayo ariko mbishatse na najyayo ejo utazambona niyambariye ikabutura ndi kugwa muri pisine ngo uze kosakuriza aho ngaho mwiyame ndakwiyamye akiri mwiyamye utaravuga izo nkuru mwiyame nkakubona nazibara mwene muzesezi uzibara uzazibare ariko nkwiyamye akiri kare ukavugisa kuri pisine ariko mwaka byarabihoya reka aya tuvugisha kuri pisine ariko nibyo muri comment bumbye ibyo ntagari dusoze ikiganiro oya nitwagize dusoze ikiganiro twerekere Jenny twerekere hirito umurampunda sinoga muri comment batubwire nebage nifa mu kabikini muri piscine ure pasta Claude muri boxa muri piscine tugahurira mu Claude muzanyuti Claude ni pasteur dufite cyaduhujije genda vuga kuri cyangwa nyine reba imyaka afite ninda oya mureke muri saunas abantu tukajya kota Egora ntitujyayo se kota tukajya kota cyayo da piscine nishaka kubanye tubutura da ariko ndayihakanye imana data none se umba piunika irageye kubasije rwose mu ndoberege nifa kuri mu murebe kuri kamera muri bikini muri piscine muri kumba narata bakubonye bakubonye muri pasta corde niyinda muri box muri piscine ariko se ukorode muzanye tubundi wowe wikomeza kugira we yigeza kubwira ko yajyayo anavuze ko yajyayo muri piscine se yakubwiye ko yajyayo nsanzwe njyayo n'ubundi ubundi ntuze yanjye ubundi ni piscine ariko swimming pool kuko dufite ibibazo nyamara urebe cya kibazo cy'abantu buretse nkwereka aho umuntu abera umuntu yatubwiye ko yaterete umucecuru w'imyaka 80 none njye mvuze ko najya koga muri piscine bibaye ikibazo kandi we yarongora umukobwa w'umucecuru w'imyaka 80 umucecuru w'imyaka 80 warabimyibwiriye bihakane njye sinjya nicarira ibanga ngaho mbwira rero uzi uwo barimo baravugana ubu ngubu afite imyaka 23 oya uwo ntacyo atwaye uwo ntacyo atwaye oya uko buriya reka nkubwire hari ikintu ukora abantu bakazahora bagutangaho inkuru hari umuntu bita ngo niba ari muka perezida na kwizera atari kwizera w'urugendo tiva ariko koro impamvu isaba abantu batari kwicara ngo bakuvugeho nuko babonye ko ikintu wakoze cyo gushaka umuntu muri mu kigero kimwe ari ikintu cy'ubunyangamugayo buri wese ukuze cyangwa niyo yaba adakuze bashobora kumureberaho ubu iyo isaha uza gushaka wa mwana w'umukobwa ukiri mutoya uba bari kuvuga bati ngaho araje yishakira abandi bagabo inkuru n'ubundi ziba zitarakuvaho kugeza aya magingo nkuko tukivuga nde muka perezida rero kwizera yaciye ku ruhande ajya gushaka akana ka ariko nawe ni umwana ariko ubundi igitoki gikomeye iteka nari nzi ko ari uyu abantu baratekereje bati kwizera w'urugero ati uyu ni kabebe kabebe rero iki ari ikintu ukora cy'ubunyangamugayo niyo wagira uruhande rubi ariko ukagira urundi rwiza ruzabera isomo igihe cyose abantu bakureba aho ngaho birumvikane hari akandi gasenge ko tuganireho hari umugabo nabonye ni mu gihugu ni Uganda ni Ghana utunzwe n'amashereka y'umugore we umugore yonsa umwana akonsa n'umugabo biriya byo tugifite uwo akabyara mwese si iki si ibisanzwe konsa umugore we si ubwo ikigenda mvuze ntago ukinyarwanda ntabwo ucyumvise aravuze ngo ntibisanzwe konsa umugabo uremewe rata uremewe ikiganza kiyobora ntera ahubwo ajya mwonsa ibere rimwe irinda ryonsa umugabo ubwo umugabo yaba atonka ubundi umugabo yonse mbere y'uko umwana avuka
Jennifer ukonse umugabo nta kibazo. Ahubwo uwo mugore nanjye ndasubije mu mugabo yose mbere y'uko umwana avuka. Nawe waronse se? Naronse nyine. Ako ninjye ubajije. Ninjye ubajije. Ubu umugabo agafatira ibere ry'iburyo, umwana agafatira iry'ibumoso. Ariko se ubwo ubundi njye iyo mvuze mvuga rimwe. Ntabwo wumvise ikinyarwanda. Umwana yajya kuri bebero Isaka ajya ku ibere. Ayima aba bacecuru tereta subwuza bateretute. Ubu pio ndi kakagenda nkonka ibere ry'umukecuru. Kandi warabyemeye. Iki kiganiro cyambereye umukecuru. Wemeye umukecuru. Ubwo ubundi ubwo butereta bo ubwo uzabashobora cyangwa bazajya baguca inyuma. Njye nabo nkakugira abanyemere. Umva. Pionika, ugomba kujyana utugabo tuvuga ngo my baby, my angels, my sita, my swimming pool, my chocolate, utuntu nk'utwo. Wabyumvise wakinduwe. Ahubwo nta mugabo ukuri. Nta mugabo umurimo Pionika. Ndi fina magire niyo ntibaho. Ujye numva. Ahubwo nta mugabo ukurimo ntagire n'umugore wongera kukwemera. Ntumva. Ugomba kuvuga ngo inama kuri wowe y'abagabo bajye bonka abagore. Ariko se njyewe akusiba iniki? Ubu ugiye kunzi muzunzi muze n'akari. Yegora. Icyumbajije ni cyo ngushuka. Bibiliya avuga ngo ufite amatwi niyumve icyo umwuka abwira itorero. Urambwiye ngo hari umugore ngo uri konka, numva biragutangaje. Sibyo? Nanjye ndagusubiza ngo umwana najye kuri bebero, umugabo ajye ku ibere. Uti Pionika nta mugabo ukurimo kubera kutonka. Nta mugabo ukurimo, n'ese ubundi ubwo urumva uri umugabo. Ubwo hari umunsi ngenda ryonka. Niba urifite utangire uryonke. Niba urifite. Navuga nti abanyarwanda benshi bateye komantari bavuga bati umuco uracitse hano. Bati ni amahano. Yego. Ese koko ni amahano cyangwa nk'uko bivuze bihabwa intebe? Birahabwa intebe se abaryamana mba ndi kumwe nabo nibo bazi uburyo bwabo. Urumva? Njye nagushubije icyo wabajije. Ukabona nsubiza igikwiriye. Kandi nkusubiza igikwiriye. Ugendeye ku byo wumva bikwiriye. Bikwiriye. Hari ikindi mbaza se. Pasita Koro. Ikarame. Mukomeze mwonke koko. Mukomeze mwonke pe. Ibyo rero nibyo bituma urugo rutera imbere neza. Kuko kugira ngo umwana yonke ni uko kugira ngo umwana yonke yishimire ibere. Icya mbere agomba kuba atarwaye. Icya kabiri agomba kuba afite umunezero iyo umwana atonka ararira. Kandi n'umubyeyi utonsa amashereka aramukora. Ndetse ko nk'uko umugabo bimaze iki cyangwa se impamvu ndi kubibaza nababwiye ngo uri umugabo urubatse na Jennifer ni uko. Ko nk'uko umugabo bifashe iki mu mibereho myiza y'urugo. Bibiliya iravuga ngo niba unezerewe ririmbira Imana niba ubabaye senga. Uwonka rero nawe. Ubwo rero niba unezerewe mu buryo bw'umubiri ntinu bw'uronka. Hari ikindi reka ngiye mwunganire nyine. Yego rata. Yewe. Mukomeze no kumwe. Imana yarakoze kumpa umwunganizi rata nka mu kiganiro. Wahereye umubaza. Jenny. Aba. Niko ntago turasoza. Nsoza njye ahenge bintu muze kumva mfite byinshi. Nahura n'abantu ntabwo nkagenda ntabajije. Dore amezi aba yayikubise. Abantu bashinja Pastor Claude ubugambanyi. Ndakigariye Pastor Claude mbabarira ariko burya iyo wicara nicaye na Jennifer nzi ko ubukera bazagutwara indera nawe ushobora kuba bifite uturu duke. Jennifer nkunda kumukoresha ibiganiro byo kugira abantu inama cyangwa se meze byo kuvuga ku bantu bigize. Pastor Claude yashinjwa ubugambanyi kenshi cyane kuba yaragambaniye Yongwe ariko wowe wambwiye uti hari umuntu uturanye na Pastor Claude waguhamagaye avuga ati Pastor Claude ni umuntu mwiza akavuga ageze imbere ya kamera sinzi ibintu biba yambwiye ngo niba ari ibi ngo sinzi ibimurya sinzi bya bintu bakuramo ubuki n'ibiki ibinyagu ngo ibi bimwe bakuramo ubuki ngo sinzi ibintu bimurya biga wagira ngo atari ko hano wakwereka. So Pastor Claude koko umwitegereje kuko hari abantu banze kubakwizima kuko Yongwe ubwe yavuze ko ngo Pastor Claude ikintu cyabaye ari ukwitiranya sinzi ngo ibintu byose bitari yo guhakira muri amafaranga y'umwavoka ariko yasabye imbabazi yatumye umupasitoro we Yongwe yarabivuze nyine hari abanyarwanda batarabyakira n'ubu ngubu ejo nyuma y'ugutuka byakiriwe twakoze yatumye umupasitoro wiwe witwa Coronel navuze ni Claude yitegereza ahereye ku kuboko azamura nawe umwitegereje ugahera kuri iyi nda yo kazamura hejuru ukageza kuri uriya bwanwa ku mutwe we namubonye urabona Pastor Claude yavuye mu mugambanyi wabaragambaniye Yongwe koko erega buriya reka nkubwire ntabwo uko Imana yaduhisha imitima y'abantu
ntabwo ukeka yuko ashobora kuba yakugambanira ntabwo abari wo buri bukugambanire ahubwo muhora nashobora kuba ari nawe ukugambanira kandi ikindi cya kabiri ntabwo ribe igireba ngo kanose ibyo yavuze si byo bamushinja ibyo yavuze cyangwa si byo yakoze ibyaha runaka yivugiye ku giti cye cyangwa ibyo yakoze si byo ribe yamujyaniye yego none se Pastor Claude yaba yaragiye gutanga ikihe kirogo cyangwa yaba yaratanze iyihe video yerekana ko yongwa akora ibyo bintu kereka byibura uvuga uti hari ikintu twakoranye none yaragisohoye agishyira ku karubanda ariko ibyo bamurega njyaho n'ibyo bamushinja ni ibintu bibera ku karubanda kandi ribu nayo ifite amaso irareba ntabwo rero ntekereza yuko niba wowe ubwawe uje ukambwira utari ko kanaka arakwanga kandi nagiye nkaba mbizi ko anyanga ntabwo icyo gihe ninsubira inyuma nkajya kumubwira ngo kanaka yambwiye nzaba nigiza nkana ntabwo nzaba nyobewe yuko unyanga nubwo nsubira inyuma nkajya kugambanira ngo wabimbwiye ariko nanjye ndabizi ko uwo muntu wambwiye anyanga rero ntabwo ibi bintu kubera ko bahorana kandi wa mugani wanyu ibi bintu mwabigize nka business byo kuvuga ngo reka tuvuge iki kintu kiraza kurya n'iki kiraza kurya bikagendera muri ako kavuyo urumva ariko ubundi ukuri kubakuzwe n'Imana ukuri na nyirakora kuzi nawe ubwo ashobora kugira amarangamutima akavuga ati reka se by'uyu muntu kuko yasigaye hanze cyangwa se ari aha naho ariko Pastor Claude Nicyo uvuga ku bagore cyangwa se abamama ababyeyi bavuga ukuri badaciye ku ruhande bameze nkajya nifa mwicaranye ukuri kwitwa ukuri ikinyoma kikaba ikinyoma kandi buriya kenshi abanyakuri ntabwo bakundwa kuko abantu bakunda ibinyoma abantu bakunda ibinyoma naha kuri YouTube abantu bakunda abanyabinyoma bantu bazana utugambo dusosa twibyo bavuga ariko badakora ugasanga bene utwe nitwa abayutubazi bakunda ariko umuntu uzazana ijambo ry'ukuri akababwiza ukuri ko mu mutima bibiri avuga ngo nimumenye ukuri ukuri kuzaba batura rero igihe cyose umuntu agize ukuri ntabwo abantu bakunze ukuri ahubwo abantu bakunda ibinyoma bakunda ababeshya bakunda indyarya bakunda utugambo dusosa mu buryo nk'ubwo rero umugore nka Jennifer Naza umudamu nka Jennifer Naza kubabwira ibintu biri ukuri bazabyakira rero nababwira ngo bakunde Jennifer cyane ko Jennifer agiye no kuba umuhanzi ukomeye yazaba umuhanzi ukomeye kandi ajya gusana Maria Yohana barasezerana umunyarwanda yaravuze ngo nizibika zari amagi urabyumva neza nizibika zari amagi uyu nguyu rero arimo babahanzikazi bakomeye harimo Yohani Maria Vianney w'ejo hazaza harimo Judith Babirye harimo Cecile Kayirebwa harimo mbese mu buryo budasanzwe rero navuga ngo jyewe ahubwo reka mwifurize ishya n'ihirwe n'abaterankunga kuko indirimbo ni ikintu kimwe ntiwumvise indirimbo imwe ibihumbi magana ngahe wa wundi waregaga yongwe mu rukiko gusohora indirimbo rero muri studio ntabwo ari ibintu byoroshye ariko kandi mu nzozi ziwe ni umuhanzikazi arifuza kuba umuhanzi akisohora indirimbo abantu bazamutera inkunga bamushyigikire kandi tuzamube inyuma tumuherekeze mu ndirimbo ziwe tumufashe mu ndirimbo ziwe mu buryo bumwe cyangwa ubundi abanyamakuru muzi promoting muzizamure muzamure impano ziwe buriya ni byiza kandi ukuri kwiwe kujye kwakirwa n'abakwiriye kukumva abatakumvise n'ubundi bakunda ibinyoma kuko shitani ni wese w'ibinyoma ariko Imana niyo se w'abanyakuri umuta promoting mu byeyi nkungu yarakabaye nka bamuganye abantu ye cyane so tumeze rero nk'abari kugana ku musozo cyangwa kugira ngo buri umwe wese ndamubaza ibibazo bibiri yego ubwo kandi kuri Jennifer ni ikibazo cy'amatsiko Pastor Claude nkaba mwagahuye ndetse kabwa mbere muhuye guhora kumwibazaho hanyuma nusoza kukimubaza uramubwira ikiri ku mutima wawe like nk'ijambo iri ku mutima ushaka kumubwira ubwo na Pastor Claude ni gutyo byose ni kimwe kamere kuri Jennifer mubaze ikibazo cy'amatsiko wumva ushaka kubaza kuri Pastor Claude uhora kumwibazaho uvuga uti nimpa nane nzakimubaza cyangwa se ushobora kuba ugize mu kanya mu cyicarano ikibazo cy'amatsiko rero nashaka kumubaza urabona hari igihe ubona uburyo umuntu avuga ukavuga utakuse ubundi mu buzima busanzwe uyu muntu ateye ati ariko ikibazo nakabaye mubajije nakubwiye ko hari umuturanyi wakimbwiye wakimpereye igisubizo arambwira ati ateye gutya na gutya
nanjye ndavuga nti wa mugani ubanza naranamwanduranyijeho ntabwo ariko ateye ntabwo ariko ameze nicyo kibazo ikindi kibazo cy'amatsiko nashaka kumubaza na ahantu yaba wenda afite nk'itorero cyangwa se ariteganya kugira ngo natwe tuza yobokeyo natwe dusenge kuko uko umubona wowe niba wumva ufite kwizera ufite kumva ko Pastor Claude yagukoresha ibiganza bye ukagira ihumure muri wowe ibyo ntaho bihuriye nibyo ubona kuko twese tugira amafuti tugira uruhande rubi hari umugabo kera wajyaga agira amahane cyane akagira amahane abantu bose bakajya bavuga atakusiba umugabo ubundi yageze mu rugo rwe bigenda bite kandi yagera mu rugo rwa gapfukamo akaba umuntu mwiza hahandi wasangaga abana n'umugore iyo babaga baba ahari nibwo babaga bumva bafite amahoro kandi abantu bo hanze bamubona bakabona ni umuntu waciye ibintu rero Claude nawe ashaka kuba ari muri ba bantu b'abanyamahoro ku bantu bari kumwe ariko ashaka kuba ari umunyamahoro ku bantu bari kumwe ku bantu babana mu buzima bwa buri munsi ariko nka hano kuri YouTube icya mbere cyo yaje hano abanyamakuru namwe murabizi cyane mushaka kubyaza umuntu amagambo akavamo umutwe umubyaza ndatabatabuke ntabwo ibyo avugira hano wenda ashaka kuza avuga ati ngiye kuvuga kuri yongwe kugusa bikarangira umubajije ngo cyangwa ngo umugore yakuyemo inda akabavuza ibintu bidahuye wabamenye kabisa ugasanga ibyo wajuje kuvuga si ibyo uvuze rimwe na rimwe wenda kandi buriya mu mvugo z'umuntu mu mvugo z'umuntu byanga byakunda niyo waba ugenda ukambakamba ukagera ku murenge ugenda ukambakamba ntuzabura bukomeretsa muri uko gukambakamba kwawe urumva ntabwo washimisha abantu bose bakureba ngo bagukunde sibyo kandi umuntu uguca intege wese uwo ari we wese ntabwo bisobanuye ko ugomba kuzicika ahubwo bisobanuye ngo ibi bihenda byitwaramo gute ibi bihenda byifatamo gute Pastor Claude mu buryo avuze hari icyo wabanza gusubiza mbere yuko nawe umubaza bo urumva ndashima Imana ko hari umuturanyi wantangiye ubuhamya simuzi ariko aho duturanye n'abantu tugendana n'abantu duhura n'abantu dusangira n'abantu dusengana n'abantu Claude wo kuri kamera atandukanye na Claude wo mu rugo wo mu rugo kubana n'umugore atandukanye na Claude wo muri church hari pasteri muri church hakaba Claude mu rugo si pasteri mu rugo si pasteri Claude yitwa Niyonzima Claude tugiye kwa Niyonzima Claude indangamuntu yanjye yitwa Niyonzima Claude umugore wanjye yitwa Murekatete Bakire mama pasteri kwa Kristo abatamuzi makire uraho uraho nunyita Claude sindi bubabare kubera ko nitwa Claude n'ubundi indangamuntu nyita Claude irangamimerere yanjye nitwa Claude ntabwo navutse nitwa pasteri ahubwo navutse nitwa Niyonzima Claude nabwo naribonye maze gukura maze kwibatizwa maze gusobanukirwa hanyuma pastor nabyo ni impano ni title yaje mu nyuma maze gusobanukirwa maze kuva kumva imyemerere yanjye nahitamo iyihe myemerere nuvuga ngo pastor ni imyemerere iyo myemerere rero maze kwakira impano y'Imana nasezeranywe ngo nzaba umushumba icyo gihe rero nibwo niswe pastor rero unyise pa Claude unyise pastor unyise papa kanaka ni byiza kuko ndi papa w'abana ndi papa Bugisha papa Brandine papa Jire ibintu nk'ibyo so rero navuga ngo Claude kuri kamera ndi Claude ni Pastor Claude nibyo nk'ubu uyu munsi natangiye tudasenze tujye no gusoza tutanasenze ariko twifurizanyije amahoro y'Imana ntabwo natangiye nka pastor ugiye kubwiriza buri kintu cyose kijye kiba mu mwanya wacyo ninjya muri Grand Legacy ari kuwa gatanu ngasanga abantu baririmba indirimbo za Kinyarwanda ndica nange ndirimba indirimbo za Kinyarwanda nzumve ntabwo ari mu rusengero ningera ninumva mfite cyokere cyinshi mu rugo iwanjye amazi arahari najya muntu uza akamanukira ariko ndajya muri piscine njye gukaraba njye kuga nkore siporo nanjye inda ijye ku murongo urabyumva neza njye muri piscine muri swimming pool urumva icyo gihe rero ari uzi kuri rwose kawa cyane we nanyuma rero hari ubuzima urumva umukuru w'umudugudu
navuga ati inama y'abaturage inteko rusange y'abaturage ndaje mu nteko rusange y'abaturage kwa kabiri nimugoroba nange ntanga igitekerezo nk'umunyarwanda urumva ndahuriramo n'umusilamu na sarongo turahahurira duturanye na abadive turahahurira aba Yehova turahahurira twese dutanga ibitekerezo nk'abanyarwanda byubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda rero urumva icyo gihe nibyo bya bindi navuga ngo sinahura na sarongo sirasuzanya na sarongo se ninge ndagasanga yicaye ku ntebe nange bakaki ushinzwe protocole y'umudugudu akanyicanya na sarongo ndavuga ngo sinshara kuri iyo ntebe kandi Yesu yaravuze ngo nutumirwa mu bukwe kugende ngo wicare imbere ahubwo wicare inyuma kugira ngo agutumiye aguhikica niba mikicaro nicaranye na sarongo nase nanga kwicara na sarongo n'urugero zanye bivuze iki rero Claude babona kuri kamera bamutarukanye na Claude wo mu rugo rwe no mu rusengero no muri population y'abantu basanzwe rero urumva mu buryo umwe cyangwa ubundi ndi umunyamahoro ntawi vuga abamuvuga bahari ariko kandi abo dusbana abo duturanye abo nibo bashobora kumenya Claude ndinde Claude ikindi kandi ndarakara na Yesu yararakaye ageze ku ntuze yasanze ageze mu iguriro yasanze bagurisha ihene imoko inuma afata bizirikara zirikanya indembo arakubita aravuga ngo hari mu nzu ya data yarakubisa arakaye ntabwo yarakubisa ruko aseka ntiyabakubisa aseka ahubwo yararakaye nanjye ndarakara ngira umujinya nk'abandi bose ariko kandi ngaruka vuba cyane ntabwo njya ngenda ngo nture mu mujinya nture mu burakari nture mu nzika ibyo ntabwo byaba kwa Claude ibyo si ibyanjye Jennifer yabajije ati kubara umuntu wabuze ati Pastor Claude ndamuri ibiganza gakira ati se Pastor Claude arafite ihekaru hariya bitewe n'urusengero nabyumvise ihekaru ya baba na mesikia namuhurira namutegera Jennifer Claude uyu munsi wa none yarafite church kugira ngo tubwire abantu mfite intama zinyizereramo baracyana hari ni Bugesera dufite ubutaka igice cya gitari cya church si cyanjye personally ni cya church twa duteganya kuzamura mu rusengero narifite church mu gihe cyo kugenzura insengero zujuje ibisabwa natwe turi muri bamwe urusengero rwarakinze bitewe n'uko rutari rwujuje ibisabwa ariko ubu turimo turagerageza kugira ngo turebe ko urusengero rwacu rugomba kuba rwujuje ibisabwa byonyine kuba dufite ubutaka bwa cace nabyo ni icyubahiro cy'Imana twahireje Imana icyubahiro kuko hari abagiheze mu bukode bw'imyaka 15-20 bataragira ubushobozi bwo kugura ubutaka rero dufite abakristo twiyunga dushyira hamwe ku mbuga WhatsApp tuvuga tuti turifuza gutangira kuzamura inyubako mu buryo bumwe cyangwa se ubundi mu gihe runaka umwaka 2024 ni umwaka w'inyubako mu itorero rizaba riyobowe n'Imana itorero ry'Imana ariko rifite urihagarariye witwa Pastor Claude Niyonzima ariko kandi rifite n'umubyeyi mwisi y'umwuka rero ndi pastor ndumushumba ndashumbye kuko narabatije ndacyarabatiza ndasezeranya ndacyanasezeranya rero kurambika ikiganza ku murwayi ni automatically kandi nizera ko impano iri muri jyewe Imana impamagara ntabwo yampamagaye ngo njye gushaka ibirayi mu bupastoro ntiyampamagaye ngo njye kurya inyama mu bupastoro oya nundi nari nsanzwe nzigurira rero nari nambaye naje muri uyu murimo nambaye naje muri uyu murimo mfite inzu yanjye n'ubu ndacyafite inzu yanjye rero ntabwo naje muri uyu murimo ngo nze gushakiramo amaronko ahubwo nuko Imana yamfashe Imana yarafashe igihe nari ngiye kuraguza muri Tanzania handi wita Sumba Wanga Imana ifatira mu nzira yambwira ngo ntabwo uri umwicanyi ahubwo uri uwo gukiza imitima y'abantu nubwo buryo rero naje muri uyu murimo ntabwo naje giturumbuka gutyo gusa ibyo abantu bajye babimenya banabyumve Claude ni umuntu w'Imana ndi umwana w'Imana ndi umuntu w'amahoro ndi umunyamahoro mu yandi magambo ariko nanga amafuti iyo umuntu anzanye amafuti nanjye tujyanamo so je nifaje ubise mama mukobwa oya winjiranye n'ikigage oya ntabwo uri kugereranya n'urugero ubunyine kuko ukuntu ituvuga ati ukuntu nyine turakaruga ati ntabwo uhitane ntabwo uri itagishije oya guhitane ntabwo nabije kuko si ntabwo turi bikoresheje so gusa ndarakara ndababara nk'uko abandi bababara na Yesu yarababaye n'Imana irababara n'Imana narakara kandi Imana irica kandi ikanakiza burya umuntu nagira ubushobozi bwo kwica nagira ubushobozi bukiza ujye umenya ko no kwica yakwica yego hari ikibazo cy'amatsiko rero sasa yifuza kukubaza Jennifer ikibazo cy'amatsiko na turashaka kumaza Jennifer uzaza kunsura ryari mu rugo na madamu ahari tuzavugana nshaka umunsi ikibazo cya mbere wacyumvise icya kabiri
ndifuza ni ryari ufite indirimbo zingahe uyu murimo w'ubuhanzi wawutekereje ute warawurose cyangwa se n'umuntu wakugira inama ati ufite ijwi ryiza ubaye umuhanzi byaba byiza oya ibintu byo kwandika indirimbo ntabwo wenda ijwi ari ryo mvugaho cyane ndavuga impano buri impano yo kwandika indirimbo ni impano niyumvamo cyane niyumvamo cyane ariko urumva ni impano navanye mu bwana yego urabona iyo ufite ababyeyi bashobora kumenya uwo uriwe bakagufasha bitewe n'uko babona ko uriwe rero njyewe ntabwo nigeze mbona ubushobozi bwo kugira ababyeyi ngo bamenye uwo ndiwe bamenye ngo Jennifer ukunda iki umwana wacu akunda iki kuko nko mu bana banjye mfitemo abana babiri nabo bakunda kuririmba cyane bakunda ibintu byo kuririmba ariko urumva nkaho utarabashije kubona ababyeyi kugira ngo bamenye ese Jennifer ni iki kimurimo ufite iyo ufite abana umenya ngo umwana akunda iki ufite umwana ushaka gufata igitenge akagihinduramo ijipo mu kanya akagihinduramo ikanzu mu kanya akagihinduramo mbese ngiye nyoberwa n'ukuntu abikora urumva se nabishobora urumva rero iyo ni impano rero nanjye ntabwo nigeze mbona umuntu umenya iyo mpano yanjye urumva rero naje gushaka afite 18 ndagenda ndabyara mbyaye inshuro ngira ngo zigeze nko mu 8 mfitemo n'abarongo impanga uri narongo ndi narongo narongo waruzi icyo bivuze cyangwa sarongo uzi icyo bivuze sarongo bivuze umuntu wabyaye abana babiri b'impanga narongo bisobanuye uwabyaye umudamu wabyaye abana babiri b'impanga noneho nyuma yaho urumva izo nshuro mbyaye ni ntahekana ariko nyuma yaho maze kwiyakira maze kureka kubyara ntacyosa nibwo naje gutekereza ndavuga kuko n'ubundi uretse kubyara ukiri mutoya nageraga aho nkandika indirimbo byagera nka saa cyenda z'ijoro nkumva nkandika indirimbo ariko yagera nko mu bitero bitatu cyangwa bibiri nkahita nyibika nkumva ncitse intege z'uko nta bushobozi mfite nkongera ejo nkongera ni ibintu bikuzamo nk'uko ubona umurwayi w'igicuri afatwa ukabona ibintu biragufasha saa sita z'ijoro ubu aho nicaye mba nicaranye akabike kuko isaha n'isaha ishobora kugira nunguka ijambo nkaba ndaryanditse yego rero nibwo naje kuvuga ndavuga nti rero igihe kirageze ubwo njye ntabikorewe n'ababyeyi ntabikorewe n'abandi bantu reka ngiyewe ncumbagire buhoro buhoro nzagera aho nshaka kugera impano yanjye n'iyi ndirimbo njye ntaziririmba ku giti cyanjye nkayiririmba nkayandika nkayiha umuntu akayiririmba akayijyana muri studio ariko nkamenya ngo cya kintu kindimo cyasohotse inzozi zanjye zasohotse kandi indirimbo ufite ni amawodiyo ziragera mu ndirimbo icumi nazijyanye muri studio ni amawodiyo icyo ntegereje ni ugukora amashusho ni amashusho umuntu yakwibaza Ezekiel arahamagaye Ezekiel ndi mu kiganiro kuri teki urasohotse kuri hoteli teke niho aho bibera niho turi mapiyonika rugendo ko ndi mu kiganiro waje se hano sawa Ezekiel ravuye muri rimbo amahoro yego mama mushikiwacu ngira ngo nari ngiye kuvuga kugira icyo mvuga maze kubyumva uyu munsi wa none Jennifer wagize inzozi z'ubuhanzi ariko ufite indirimbo icumi ziri z'amawudiyo indirimbo si ikintu cyoroshye kuba umuhanzi si ikintu cyoroshye waba ufite umuterankunga wakubwiye ati nzagufata mu bitugu kubw'indirimbo zawe cyangwa se uracyasenga imana ngo imana hagire umuntu ifata ku mutima mfite umumanajya yego aba muri Canada yego wawu imana ishimwe neza ko nubwo ashize yari inaha ariko yampaye igihe yaguhaye igihe arambwira ati ntabwo
hari ibyo nanjye nkikora inzu atuyemo aracyayishyura yego atari ko nk'umuntu ufite ishyaka nkurikije uko numvise indirimbo zawe nkurikije uburyo mbona ibiganiro byawe nkabona uri umuntu ufite ubwenge umuntu aramutse agushoyeho amafaranga ushobora kuvamo ikintu gikomeye ati ndumva mu nzabikora ubwo rero igihe yampaye ntabwo kiragera kugira ngo tujye mu amasezerano twasenyanye tuyubahiriza yego mwaranasinye twasinye kwa noti cyane ariko n'uwakozwe ku mutima ureba umudamu nk'uyu afite cyafite icya mbere afite abana b'indahekana icya kabiri urumva mu by'ukuri Jennifer iyo umuntu afite inzozi aba agomba kuzirotora rero n'undi nawe wagira kuko ni umuntu umwe ntiyapfa kugira kandi kuba yarafashe iyo initiative nawe turabimushimiye Imana imuha umugisha kandi mu by'ukuri Imana imukomeze kugira ngo nawe azakukomeze amaboko kandi muhe mwagurira ubutunzi mwagurira imbago kugira ngo nawe azajya afata imbago zawe agira icyo yakora n'undi wese wagira icyo ashobozwa ku Rugendo TV kwizera tugusabye nimero ya Jennifer ukayishyiraho byaba ari byiza na Japan nawe yishyizeho byaba ari akarusho kugira ngo umuntu wabonye Jennifer amubwire ati yo ba mutwana tumeze dute hari n'uwagura igikaperega mu kwambira abana barasubira ku ishuri uzi ko hari n'abantu batarishyura minirivare ariko hari n'abantu batarishyura minirivare mu buryo bumwe cyangwa ubundi so njyewe rero ndumva ari ibyo hanyuma akabazo k'amatsiko papa w'abana ameze neza arahari muri kumwe neza pe abasha aracyabasha gukama inka neza inyana imana imuha umugisha genda shoje reka nshira dukurikira rero ku ikaze kivirwa ndetse n'urugendo TV ni ikiganiro kizagiranye na Jennifer ndetse na Pastor Claude bavuze byinshi bitandukanye byinshi mwibazaga kuri Jennifer ndakeka mubashije kubimenya mu gasobanukirwa Jennifer ni muntu ki arateganya iki ese Jennifer ni umumama cyangwa se ni umukobwa ndakoresheje ijambo umukobwa kuko burya ntisaba cyane witwara ate cyangwa se uteganya iki bitewe n'uko umubona ukaba wamwibeshaho usudekeye ku bungubu kuri we kuko yitwara cyangwa se uko umubona wagusobanukiwe Pastor Claude mwamusobanukiye nawe byabitutsi byarimemo bigabanyije mu bireke ukuri mwakumenye pe Jennifer ngenzi ko ari umuntu uvugisha ukuri kandi yakubona Jennifer Imana iguhe umugisha amahoro y'Imana abane nawe Jennifer Pionika Suez Mixi hamba katoka tavuga ari insoro sashinga pfundi masho project Prince of Dano Wayifashe ifoto? Wayifate? Wayifotire emewe. Wayifate rwose. Aremewe. Sawa. Imana ibahumugisha.